bice bya karehe ko kibumba naho ibintu bikomeje kuba bibi cyane abayeho gusubiranamo hagati y'abasarembe ndetse n'abafaridesi. Yes, reka tubifurize kumererwa neza nshuti bavandimwe ba Kigali Rio News. Tuje muri studio n'amakuru adasanzwe, by'umwihariko ni ku ntambara ikomeje gusakiranya igisirikare cya Congo FARDC ndetse n'abafatanya bikorwa babo batandukanye. Urugamba rukomeje kugenda ruba urugamba rukomeje kugenda ruba ikibazo ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC, by'umwihariko Sadeke, by'umwihariko Wigner Group Blackwater n'icyitwa Abarundi niwibagirwe aba FDLR bakomeje kwigaragaza ku mirongo y'imbere ku rugamba, ariko bagatsindwa ku rwego rwo hejuru. Nyuma yo gutsindwa bagafatirwa n'ibihano bikakaye, ibihano bikakaye rwose byongeye kugaragara kuri ubutaka bwa Congo, aho igihugu cya Congo kiri kwita ku bantu bari kugira gutya ngo bakanga kurwana, aho bari kugenda babahanisha igihano cy'urupfu. Ngira ngo twakomeje kugenda tubigarukaho, ariko iki gihano nacyo kiri kuvugwaho byinshi bitandukanye, aho nabyo turi bubigarukeho mu makuru tugiye kubagezaho. Turikoza mu bice byinshi bitandukanye, twikoze ahitwa mu kibaya ikitwa FDLR cyaje kwisuranamo cyane n'abasirikare b'igihugu cya Congo, by'umwihariko aba FRDC abahibu. Ese iyi operasiyo yaje kugenda ite? Ko byavuzwe yuko hari abasirikare bagera kuri babiri ba FRDC basubiranyemo n'abasirikare baba FDLR, ese ino operasiyo yaje kugenda ite kuri buno butaka bwa Congo? Ayandi makuru tukuzaniye adasanzwe turikoza mu bice bitandukanye bya Sud Kivu Ikarehe, tubabwire uko urugamba ruhagaze, urugamba rukomeje kuba ikibazo gikomeye ku ruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC. Urugamba kandi nanone rukomeje kugenda rugorana ku ruhande rw'ubutegetsi bwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo, ukomeje kugenda ashyigikira icyitwa umuwazarendo ndetse n'umu FDLR, ariko bikagaragara yuko nta musaruro biri gutanga muzima n'ubundi kubijyanye nibyo ashaka kugeraho byo kugira gutya. Bakabuza intare za sarambwe kwigarurira ibice byose bya hano muri Sud Kivu ndetse n'ibice byaha byose byo muri Kivu y'Amajyaruguru, aho ubona yuko urugamba intare za sarambwe zarukomereje mu bice bya hano muri Kivu y'Amajyaruguru bimwe na bimwe, kandi nanone force nyinshi zakomereje mu bice bya Sud Kivu. Ese urugamba ruhagaze rute? Bihagaze bite muri paradere nasiyo kwa Tshisekedi Tshilombo, naho ko hakomeje kuvugwa byinshi? Ese haba hagiye kuba ikintu kidasanzwe ko Tshisekedi Tshilombo akomeje kuvuga yuko ngo yaba hari abanyapolitike agiye guhindura ku nzego yabahaye, cyangwa se ngo bakaba bafungwa bakaba bakatirwa igihano cy'urupfu? Ngira ngo tutanatinza cyane, reka nakire umuvandimwe wanjye Omar Shukurani. Rwose Omar Shukurani, uraho neza? Yego, nanjye ndari hano rwose mu mujyi wa Goma. Mfite amakuru menshi cyane. Ufite amakuru menshi? N'amakuru n'ubundi abafite ubudasa ku murongo wacu mugari wa Kigali Rio News, aho tugerageza gutembera mu bice byinshi bya hano mu gihugu cya Congo, by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru. Turangariye cyane kurebesha amaso ibikomeje gukorwa n'intare za sarambwe ndetse n'ibikomeje gukorwa n'abanyepolitike ba kino gihugu cya Congo, bakomeje kugira gutya bagashyigikira icyitwa ubuzima bubi, icyitwa umutekano mubi ku ruhande n'ubundi rwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ndetse n'abanyepolitike be. Ariko ngira ngo amakuru ufite ni amakuru ameza te kujya ngo n'ubundi tubanze tubwire abakunzi bacu ibidasanzwe n'ubundi nk'uko bisanzwe ku murongo wacu mugari. Bo ngira ngo impfunyapfunyo warumaze kuzicamo ariko imbere yanjye mfite amafoto nanone. Uwitwa Premier Ministre de la Defense Nationale, yego, uwo ni Gary Kamoso Mnaziavita, yego,
yahuye na General Arume Kitiachi wewe ni chef d'état major ngiranga abantu benshi baramuzi bakaba rero mu byukuri bongeye kugaruka cyane cyane kuri iyi namba ni ukuvuga ngo bafite byinshi cyane bari kubabazwa nabyo uko intambara ikomeje kubananira bafite kandi uburyo ki bakomeje ngo kugupanga gahunda zo ku rwego rwo hejuru zo kohereza ingabo muri Kivu y'Amajyaruguru bo hamwe rero n'abandi basirikare bakomeye cyane kuri ubu butaka bwa Congo ndize kuri byinshi cyane ubwo ngubwo nicyo kintu cya mbere umuntu ashobora kuba yaheraho akabibwira abantu rwose ko nanone bigaragara neza ko umugambi wongeye gucurwa ku rwego rwo hejuru yego ni ukuvuga ngo ni ibintu rero ubona yuko bikomeje gutera ubwoba cyane ubwo ni ukuvuga ngo byatangiye kandi kugaruka cyane n'abanyamakuru benshi aho bavuga ngo mugerageze mwige no kuri iki kibazo cy'abasirikare bari kubura imbaraga aho kugira ngo niwe mwagira icyo mubafasha ahubwo mugahita mubafunga ubwo urumva mu by'ukuri ni ibintu biteye ikibazo andi makuru hano inumvishije wagerageje kuyakomozaho ni muri Karehe ibintu byabaye ibindi bindi igisirikare cya FARDC kihaye kwataka intare zasarambwe ziri muri biriya bice nuko ariko intare zasarambwe zikora icyo nakwita nk'ikosora ryo ku rwego rwo hejuru ubwo nabyo wenda umuntu ngira ngo yaba agize gutya akabwira icyo azabwiraho kuko urumva ntago ikindi naoze mbona hari bimwe mu bitangazamakuru hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo yego mbona biri kugaruka cyane cyane mu by'ukuri ni bya bintu navuga yuko biba ari ukubabazwa n'uko abandi bishimye numvishije ari abari gukora analize ngo kuri miliyoni 20 umuryango wa EU ugiye kugenera ingabo ngo z'igihugu cy'u Rwanda yego none ariko bikaba byatangiye kubabaza abanyekongo wa muntu ubwo nabyo ndabyumvishije ndumirwa ni ikibazo gikomeye cyane ni ikibazo gikomeye igihugu cya Congo ku ruhande rw'abanyepolitike bacyo bakomeje gukorwa n'isoni ku mirongo y'imbere ku rugamba ariko nyuma yo gukorwa n'isoni bagashaka kwitwaza igihugu cy'u Rwanda bagashaka kwitwaza igihugu cya Uganda akaba ari nayo mpamvu ubona ikitwa ADF cyangwa se EDF mu gihugu cya Uganda uyu mutwe washengereje abaturage ndetse n'ikitwa FDLR iyo mu gihugu cy'u Rwanda yavuye mu Rwanda 1994 ikoze jenoside akaba ari iyo mpamvu ubona iyi mitwe yose Tshisekedi Tshilombo bo yamaze gufata umwanzuro wo gukorana nayo ngo ariko nta yindi mpamvu ni mu rwego ngo rwo kwereka ibihugu byose yuko ngo nawe afite inzira yacamo akabyereka yuko rwose ngo nawe yagira gutya akabirakaza cyangwa akabibabaza aho akomeje kugenda asa naho ahuma amaso abaturage abereka yuko ngo atatewe n'abaturage b'igihugu cye cyangwa se atari kurwana n'abasore bavuka mu gihugu cye kandi ibi byose nawe utabizi urumva yuko rero uwitwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo bwana Omar Shukrani akomeje gukora buri kintu cyose gishoboka akubaka umwuka mubi muri kino gihugu by'umwihariko n'urwango rukomeye aho ubona ibikorwa by'urwango byakomeje guhindura isura mu mujyi wa Goma ahubwo warugiye mwaringiye nabwiye abantu ibintu byabaye biteye ubwoba ahubwo yego ngira ngo urabizi yuko impunzi zo mu bice bya Mugunga zimaze igihe zihohoterwa ku rwego rwo hejuru yego ndabizi cyane inzi niba ari byo warugiye kugaruka ariko wabona hari n'ibindi ugiye kugarukaho ni ukuvuga ngo ikiriho ni uko izi mpunzi zarangije kurakara bwa burakari bwo ku rwego rwo hejuru ku buryo uyu munsi zakoze imyigaragambyo
mu masaha y'igicamunsi bakoze ibidasanzwe muvandimwe ibintu nago byoroshye ibintu nago byoroshye nakuye kuvuga ngo reka nkubwire ibintu byabaye ni muri karitsiye ya Mugunga ni muri Goma n'ubundi abantu barabizi kuko hariya naho atandukaniye na Goma aba deplacer inambara cyangwa se deplacer de guerre yego bakoze ikintu cyitwa barrication bakoze barricade baba barricade umuhanda rute ubwo nuba muhanda winjira muri rusange ubwo ni mu rwego rero rwo gukomeza kurekarama uburyo ki barimo bari mu burenganzira bw'ikiremwamuntu burenganzira bw'ikiremwamuntu ni ukuvuga ngo bari kurekara mu burenganzira bwabo bakoze rero ikintu cyitwa kumarketinga umuhanda baravuga bati nta n'umuntu n'umwe wemerewe kugera muri ibi bice duherereyemo mu gihe abahagera bose nta kintu na kimwe bashobora kuba bagira gute batugirira akamaro ni ukuvuga ngo ni uburakari bukomeye cyane bwagaragajwe n'impunzi hano mu mujyi wa Goma ibintu biteye ubwoba bamwe banatangiye kugira ubwoba ahubwo ko bashobora kuza kuva mu mwambi bakaza kwigaragambiriza mu mujyi ni ibintu ubona yuko mu by'ukuri binateye agahinda ku ruhande rumwe biteye agahinda nyuma yuko n'ubundi ibikorwa byinshi byaba ari ibikorwa by'umutekano mukeya ukomeje kugaragara muri runo mujyi wa Goma bice byinshi bitandukanye byaba ari hano Zandosho ndetse n'ahandi hatandukanye iyi zaburengo n'ubundi ibice bya Mugunga akomeje kuberamo umutekano mukeya n'ubundi ku ruhande rw'impunzi zikomeje kugaragaza yuko zitishimiye ibyo Antoine Tshisekedi Tshilombo akomeje gukora ndetse n'ubutegetsi bwe ni ibintu bikomeje kugenda bibyara isura mu yindi aho bikomeje kugenda bikomera cyane ku rwego ruri hejuru bikomeje kugenda bikomera cyane mu isura ndetse n'ishusho yihariye aho n'ubundi ibi bikomeje kugenda biba barabibaza cyane abanyepolitike ba kino gihugu by'umwihariko abarangajwe imbere na Tshisekedi Tshilombo ndetse na Tshisekedi Tshilombo ubwe icyo bivugaho ndetse n'icyo yabikoraho akagerageza kuvunira ibiti mu matwi ibi bikomeje kwibazwaho rero igisubizo cyabyo ariko bikagaragara yuko byanga bikunda n'ubundi igisubizo kigomba kuboneka byaba ari mu nzira imwe cyangwa iyindi nuko ibintu bimeze hagati aho ngaho rero nyuma yuko intare zasarambwe zigaruriye ahitwa Kilumba yego ubu abantu bamenye yuko iminara y'amahoro ni umutekano ku rwego rwo hejuru hano muri Kilumba muri teritwari ya Rugero ni ukuvuga ngo oledi abaturage bari kwinjoyinga amahoro n'umutekano muri ibi bice nyine bikontorowe n'intare zasarambwe ni video narangije rwose no kuyikoherereza ngira ngo nshobora no kuba naza kuyiba mukamwakira muri rwa rubuga nimba tukayihereza bwana riyo akayishyira muri rwa rubuga nono abantu bakareba uburyo ki abantu bari kwiyongera amahoro n'umutekano mu bice intare zasarambwe zigenzura mu bice intare zasarambwe zigenzura hakomeje kurangwa n'ikintu cyitwa umutekano nyange ubwanjye iyo ngerageje gutemberera muri ibi bice nkareba ibikomeje kuberayo ni ibintu binezeza umutima ni ibintu bikora ku marangamutima ya buri muntu ushingiye ku kuntu n'ubundi intare zasarambwe zikomeje gukoramo akazi kazo urabona yuko ari ibintu bishimishije kandi bibereye amaso aho abaturage bakomeje kubwira intare zasarambwe bati mwebwe nimukomeze mukore igishoboka mutube hafi mubane natwe natwe tuzaterwa ishema no gukomeza kubereka yuko twifuza kubana namwe iteka bo karemba nono gira gutya ugerageze ubwira abantu byabereye karehe
kugira ngo tudaguma mu kunyapfunyidora makuru yaratubanye menshi wenda byibura ubabyiri mu nzu n'umuzimo ibyo operasiyo ikomeye cyane yabereye muri kareye nanjye nshobora wenda kuzajya ngenda kunganira kuko nanjye amakuru yose umuvandimwe yarangije kuyambere ni operasiyo idasanzwe yaje kubera mu bice bya kareye hano Sud Kivu iyi operasiyo yaje no gusiga intare zasarambwe zirukanye ikitwa aba FDLR bari baherereye mu bice byinshi n'ubundi byegereye iminova aho bari bagerageje kuba deploying muri bino bice kugira ngo bagerageze kugaba ibitero hano mu bice bya Minova operasiyo yaje no kubana ikibazo kuri uruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC aba barundi bari badeployinze intare zasarambwe zamaze kumenya amakuru akomeye yuko abarundi baherereye muri bino bice n'ubundi byegereye cyane muri ino misozi irimo n'abaturage batuyemo bavuga urimi rw'ikinyarwanda intare zasarambwe zirabatera hafi yo mu bice biri hano za Shanjo urabizi neza yuko ahitwa Shanjo n'ubundi intare zasarambwe zaherereye Shanjo kimwe na Rumbishi aho bagerageje n'ubundi kureba uburyo kingo bagira gutya bakabatsimbura mu bice baherereyemo ariko ni operasiyo itaje guhira aba basirikare ba Kisekedi Shirombo by'umwihariko abafatanya ibikorwa abarundi babo kuko ni operasiyo yaje kugwamo abarundi batari bakeya ni operasiyo yaje gusiga izina ku ruhande rw'umutwe w'intare zasarambwe kuko haje kugwa abarundi hakomozwa ku barundi 9 ndetse n'abawazalendo bagera kuri 3 n'urugamba rwaje kuba ikibazo ku rwego ruheje kuko n'urugamba ikitwa Special Force intare zasarambwe bavuze bati twebwe nta nubwo dufite gahunda yo kwangiza imbunda zacu cyangwa amasasu yacu mu rugamba turi bukoreshe intwaro n'ubundi zisanzwe z'abakomando aho ngo hagaragayemo uru rugamba rwakoreshejwemo ikitwa inkota ndetse na twa dushoka tudasanzwe intare zasarambwe zikoresha aho rwose ibintu bikomeje kugenda bigaragara yuko bikomeje kuba ikibazo aho kugira ngo isomo Kisekedi Shirombo akomeze guhabwa aribonemo nk'isomo aribonemo isomo rikomeye ahubwo arakomeza gukora igishoboka cyose akenyegeza umuriro yohereza abasirikare be by'umwihariko n'aba bafatanya bikorwa babo by'umwihariko aba barundi barundi rwose bakomeje gupfa n'ubwo mu bice bya Rukando ahazabora uzima za Kawunju mu bice bya Bukumbi za Kiriba za Ufamandu ahose bagerageje kwa deployingwa ani za Karehe hafi cyane y'ibice biri hafi cyane hano za Musenyi no mu bice bya Elunga no mu bice bya Buroho ariko bikagaragara cyane yuko n'ubundi ibi bintu nta musaruro biri gutanga na musaruro biri gutanga ukurikije aho intare zasarambwe ziherereye n'ubundi hafi y'ibice bya Karehe mukabona yuko hano mu bice bya Minova mu misozi ya Zaburora aha hafi cyane mu misozi uyitegeye cyane za Remeka za Shabunda za Katuhunda mu misozi iri hafi cyane za Otobola bizanumbi n'ubundi uko operasiyo zikorwa n'iki gisirikare cya Congo intare zasarambwe ziba ziri kurebesha amaso izi operasiyo n'uburyo deployment zikorwa akaba ari nayo mpamvu ubona intare zasarambwe zikomeje kugira gutya zigatsinda ku rwego ruri hejuru yego ubwo rero nanjye reka mpite nirukanka tubwire abantu nyine ibyabereye hano muri Nyiragongo Kibumba ngira ngo abantu barabizi ko ari kubera deployment yo ku rwego rwo hejuru twari twatangiye tubibabwira reka tugerageze tubabwire umuzi n'umuryungo twari twatangiye tubibabwira abasirikare ba FARDC batanye mu mitwe n'abazarendo ariko abo bazarendo n'ubundi biganjemo n'aba FDLR ni ukuvuga ngo icyo umuntu yavuga ni uko urabizi neza abo bose ni abana baragiye bashyizwe ku ibere na perezida Félix Antoine Tshisekedi abangaba rero ngo bagize gutya ngo igisirikare cya FARDC gise naho kibohereza karemba ngo mu mashyamba y'imbere ngo bavansinge nyine bave mu bice noneho barangije babwira abasirikare ba FARDC bati ntabwo ariko dushobora kujyayo noneho bamaze gutonganira ibyo bintu
biza kurangira none habayemo uburakari bukomeye cyane ahazamo n'ibintu ahubwo byo gutangira gufata imbunda ngo batangire bafate mu mitutu yazo batangire barasana ubwo rero umwe mu basirikare ba FARDC bari bari mu bikorwa byo gucunga umutekano cyane cyane biri bijyanye na military police ubwo niwe wahingutse atangira kumva nyine amasasu yatangiye kuvuga bumvishije imodoka yabo bose bahita bakusha bamaze gukusha ubwo umusirikare umwe wa FARDC we yari yarangije gukora muri triga wakushije w'umuzarendo bahita bamurasa ako kanya ahita yitaba Imana sinzi niba yitaba Imana kuko amafuti yabo sinzi rwose aho bazajya mbaciriye urubanza ariko ikigaragara ni uko imyitwarire yabo ntabwo ibahesha agaciro ntabwo ibahesha agaciro ubwo rero byaje kurangira uwo musirikare ahise ashyirwa mu modokari y'abadisiplineri niko rero guhita ajya gufungwa urumva nawe nyine byanga bikunda yahise agaragara nk'umuntu wakosheje ubwo bijya byatuza ariko hari habayeho gusubiranamo ku rwego rwo hejuru ku buryo iyo adahinguka abadisiplineri cyangwa se abo muri military police byari kurangira n'ubundi abangaba barasanye kakahava abantu rero bari bumvishije ayo masasu wa muri Kibumba nibagire ngo ni wera n'ibitero bidasanzwe ni n'ubundi nabo basirikare bari muri ibyo bice byo munsi ntabwo ari mu reno za zinare zasarambwe ni muri bya bice nyine bikigenzurwa n'igisirikare cya leta ndetse n'abazarendo nyine yego uratari ku murongo Karemba yego ndi ku murongo wakomeza rwose sinzi ukuntu byari bigenze ariko wari ukomeje kubageza inkuru nimba ari icyo wenda wari ukomeje kubabwira umuntu yabanza akacyumva ngakomeza kuri iyo operasiyo y'indege oya wakomerezaho wari ugejeje nta kibazo ni ikintu navuga yuko n'ubundi twari dukomeje kugenda twibazaho cyane wakomerezaho n'ubundi aho wari ugejeje nubwo ngo rero amakuru y'iyi ndege njyewe naraye nyamenye nimugoroba ariko nari ntaratara amakuru neza urabyumva tuba tugomba kugeza amakuru ku bakunzi ba Kigali Radio News ariko twabanje kuyatoza neza nubwo ngo rero iyi ndege amakuru narangije gukurura nuko yego ari ndege yagiriye impanuka ari ku kibuga cy'indege cya Musinga yego anga nibutse abantu ko ari muri teritwari ya Karehe ni muri teritwari ya Karehe mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo bona kugira ngo wenda abantu banawumve neza twababwira ni ahantu mu by'ukuri n'ubundi hegereye abantu bimuwe n'ibyabo n'iyi ntambara ngira ngo urabizi yuko aherutse kubera intambara ikomeye cyane yego bo ni muri lokalite rero ya Munanira muri gurupo ya Mbinga ariko y'Amajyaruguru ya akaba kandi muri sheseli ya Bahavu ubwo ngira ngo abantu benshi wenda yaba abadukurikiye baturuka no bari mu bice bitandukanye barahumva neza aho ngaho baba barangije kuhumva cyane cyane abanyekongo muri Kivu y'Amajyepfo yego ubwo rero iyo ndege byaje kurangira ihiye iyi ariko ihiramo ubwo ibintu bimwe na bimwe mu byari bizanywe yego irangije inasohora n'umuriro niko navuga umuriro uragenda ufata ku mazu y'abaturage abiri yose yahiye yakongotse gusa hari n'andi ane yose nayo yahiye atakongotse nyine yagezweho n'umuriro ariko ntabwo yashize burundu ngira ngo ni ibintu rwose narangije gukurura ndetse n'umwe mu bagabo ba sosiyete sivile bashinzwe sosiyete sivile hariya yambwiye ukuntu ibintu byose bimeze ambwira yuko mu by'ukuri nta muturage wigeze uhaburira ubuzima ariko ibyagiritse byo ni byinshi cyane byangirikiye muri hariya mazu ngira ngo urabizi ko hariya haba hari n'amazu y'imbaho cyane yego
izo ngizo rero nizo zahiye ngira ngo urumva ko ibintu nago byoroshye. Ibintu ntago byoroshye na gatoya. Yego ni indege rero yakajuguje gutanga feri ko buta ya niyo nyine ndahiriye hariya muri Kivu y'Amajyepfo ikaba yiye ku gicamunsi cy'ejo ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa karindwi 2024 ngira ngo ubwo abantu bari batangiye kugira kwibaza ibyayo ni ibiki turabibabwiye nta kibazo rwose bose tuba tuhababereye. Yego ngira ngo ayandi makuru adasanzwe njyewe mfite hano. Ikintu kijyanye ni intare zatarambwe mu bice byinshi ziherereyemo hakomeje kugaragara ikitwa operasiyo Karundura, operasiyo Ndimbura Mabuye, aho intare zatarambwe zikomeje gutemberera mu bice byinshi bitandukanye bya hano i Masisi, aho bakomeje kutagira rwose icyizere cyinshi cyane cy'uko aba wazarendo baba barashije hano muri Kivu y'Amajyaruguru. Ariko urumva erega nta cyizere nawo kwizerwa ari nawo kwizerwa uhari aho bikomeje no kuvugwa yuko ngo hari abaturage baza baje kwaka imirimo navuga y'amaboko by'umwihariko nko guhingira abaturage batuye hano muri Masisi imirimo y'ubwubatsi nk'ubuyede ndetse no kuba abafundi n'abandi batandukanye babaturutse mu bice byinshi bitandukanye, ariko bikavugwa neza yuko ngo abari abasirikare ba FARDC babaje bakiyoberanya mu bice byinshi bitandukanye byano muri Kivu y'Amajyaruguru, aho bikomeje kugenda biteza akaga gakomeye ngira ngo mu gace kitwa Mutiri hano hafi ya Ruangua. Agace kegere hano za Bukango ndetse na hano za Katare hafatiwe ikitwa abawazarendo bagera kuri babiri. Aho bikomozwa yuko abawazarendo n'ubundi hatanzwe amakuru akomeye cyane ku muturage umwe wigize kuba mu mujyi wa Goma aravuga ati njyewe aba bantu ndabazi bari abawazarendo, ariko abawazarendo baza kuvuga yuko ngo bigize kubaho abawazarendo ariko ngo baza kuvamo ndetse banavamo batorotse bahungira mu bice n'ubundi biherereyemo intare zatarambwe hafi hano mu bice bya Matanda nanga zahumure. Aho bavuga yuko rwose hano za Rushoga bari bahamaze iminsi. Yego banatanga rwose abagabo baravuga bati njyewe rwose nifitiye umwe mu bagabo bafashe barabago babiri, aravuga ati njyewe nifitiye inshuti zanjye zituye hano za Kazinga, nkagira inshuti zanjye zituye mu bice biri hafi cyane za Bikamiro anga za Matanda. Yego mushobora kuneka cyangwa se mugaperereza mukamenya yuko nari hamaze iminsi kandi izo nshuti zanjye zari zibizi neza yuko njyewe nikuye mu kitwa FARDC nyuma yo kubona yuko n'ubundi nta rukundo badufitiye, ariko nkikomereza ubuzima busanzwe kuko njyewe ubuzima bwo kwirukanka imisozi nk'umusirikare ntari mbumenyere kuko nari naragiye muri wazarendo kubw'agahato gakomeye k'iki gisirikare cya Congo FARDC. Erega urumva hari ukuntu bagenda babafata ku ngufu. Yego bakabajyana muri wazarendo navuga ku gato nyine. Ubwo rero wabona nabo ngabo ariko bahageze. Ubwo sinare zasarambwe zabababariye zaje kurangira bite? Izasarambwe zavuze yuko rwose zigiye kubababarira, ariko zivuga yuko zigiye guperereza amakuru niba koko bari basanzwe bari mu bice bya hafi muri Masisi. Ugurumva intare zasarambwe akazi ziba zifite ni kenshi kumenya ngo umuturage yabayeho umuwazarendo cyane yabaye umuwazarendo, ntabwo biba byoroshye rwose ukurikije uko baba bagenda bakora akazi kabo mu misozi myinshi itandukanye ndetse kandi bakanagakora mu buryo bwinshi butandukanye. Yego yego ibi rero nibikomeje kugaragara ngira ngo ndakubwiza ukuri yuko no mu bice biri hafi cyane hano za Karungu hano hafi za Kiyonde mu bice bya Shungo nanga za Karuba intare zasarambwe zamaze kwashyira ikitwa AFC Police kugira ngo n'ubundi ibi bice bibonekemo umutekano,
kugira ngo nubundi ibice bari kugenda bagerageza gutembereramo cyangwa se kugabayo ibitero bikomeye cyane by'umwihariko aho biyemeje nubundi gukomereza mu bice biri hafi cyane na za Sake mu misozi iri hafi cyane na za Nyamubingwa na hanga za Kiruku aho bari gushaka nubundi kwihaniza ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC rikomeje kudeploying abasirikare benshi mu misozi ya ngaza Kishiro ibi ni ibikomeje kugaragara nyuma y'uko nubundi ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC nyuma y'uko bagikubitiye hano mu bambiro bakagihondagurira mu misozi hafi cyane na za Bweramana na hano za Bucibwe na ngaza Burenga yego abo bikomeje kuba bibi cyane ku ruhande rw'iki gisirikare kiravuga kiti byanga bikunda nibuza ntabwo masisi yose bayitwara mugomba gufataho gatoya nibuza Sake ikaba yacu ariko nubundi dukurikije aho inaze zasarambwe zerereye urabona hano ko za Ruhonga za Katembe aha za Bugembwe za Busangara nanga za Karambi za Kimoka mu misozi iri hafi cyane ya za Marene za Kibabi hano za Mushaki hose za Murambi ineza tarambwe urabona yuko ziri kwacana umucyo ku rwego rudasanzwe aho uri kureba rwose ukibaza niba ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC ibi riri kuvuga yuko ngo rishaka kugira gutya rikagira kugutya rikabuza intare za tarambwe kuba zakwigarurira ibice byegereye Sake by'umwihariko ibi bice bashaka gucunga ku kigero kingana n'ijana ku ijana ndetse umujyi wa Sake akaba nawo intare za tarambwe ubona yuko zishigaje mu gihe ibibazo bamaze kuvamo abaturage nyuma y'uko igisirikare cya Congo FARDC gikomeje kudeploying abasirikare benshi cyane aho ubona yuko urugamba rutoroshye bwana munyamakuru Karembo urakoze cyane kudutembereza mu ibyo bice bya teritwari ya Masisi yego ubwo reka tureke kwicisha abantu abatsiko tubinjize neza neza mu ntambara ikomeye cyane ikomeje kubera muri ibi bice bya teritwari ya Rubero Karembo uranyumva yego ndakumva cyane aho ibintu bigaragara ko rwose aho burakera intare za Sarambwe biri burangire zigaruriye umujyi wa Butembo mu buryo bworoshye rwose oya ni ibintu byumvikana kandi ni ibintu intare za Sarambwe zishaka gukora mu buryo navuga bwa kinyamwuga ukurikije uburyo operasiyo bari kuzitegura urumva ngo bwana Karemba yego mu by'ukuri njyewe ikintu narangije kubona mbere na mbere ni uko intare za Sarambwe nta muntu uteze kuzazihagarika bibaho yego ubwo ndashaka gukwinjiza muri operasiyo yabereye ari imbongo kandi na n'ubu ngubu imirwano iracyakomeje ibi ni ibice bizamuka n'ubundi ujya kwerekera muri Kivu nako muri Butembo ngira ngo ni ahantu mu by'ukuri ubona yuko hateye impungenge igisirikare cya Leta ya Congo FARDC aho bigaragara neza ko kugira ngo bazakuremo intare za Sarambwe bizabasaba imbaraga batigeze bagira ngira ngo izo batigeze bagira nta n'ubwo bateze kuzazigira hasi ntazo bazagira na gatoya ubwo rero muri aka gace ka Rimbongo hano za Kasehe ubundi reka nkubwire ibice byose biri kwibasirwa ariko duhite tujya kuri operasiyo ya Rimbongo yego nuvuga ngo ibice biri kwibasirwa bikomeye cyane ni ibice bya Matembe ibice bya Matembe ndabireba cyane njya ngerageza no kuhatemberera ahitwa Kipese naho ndabareba ni ukuvuga ngo za Kitsumbiro intare za Sarambwe zari zashatse kujyayo ariko biza kurangira babonye yuko hatari kwihutirwa cyane yego bajya ari Mbongo nyine kwakorera operasiyo ariko ubwo tutibagiwe za Kaseho abantu barabizi yuko guhera ku wa kabiri intambara yawo ntagira rangira kubera yuko intare za Sarambwe ziracyagerageza kureba ko zakwirukana abo mu gisirikare cya Leta ya Congo FARDC batagize gute batarashe mu baturage rwagati muri yego Chiko rero yagize gutya azana abasirikare benshi cyane ngira ngo nabwira abantu yuko umujyi wa Butembo
Yego. Ubungubu uhuzemo abasirikare benshi b'igisirikare cya SADC. Ubwo wumva izo operasiyo zaberaga muri muri aho ngaho muri masisi wavugaga wumvishije yuko arimo kwiganza abazarendo cyane abarundi ndetse na FDR. Yego. Ubwo rero SADC ndakumenyesha ko yazamutse yerekeje Butembo. Yego. Bagezeyo n'ibikoresho byinshi cyane. Yego. Hari rero abahise berekezwa ku rugamba kuri uyu munsi mu gitondo. Ku rugamba koko. Ndakubwiza ukuri intare zasharambwa no muri Arimbongo nazo zakoze ikintu cyitwa ikosora ku rwego rukomeye cyane. Yego. Hari hazanywe ibifaru bitatu. Ibyo byose babishushubikanyije ubu ngubu byasubiye guhengereza mu nkengero z'amashyamba. Yego. Hari hazanywe za mashini gani zagombaga guhabwa ngo abafaridesi. Yego. Izo ngizo namaze kumenya neza yuko intare zasarambwe zimaze gufatamo imwe. Yego. Muri mashini gani zirindwi. Izindi izo bakaba bagerageje kuzicikisha byumvikane ko mu by'ukuri urugamba rwaho bishobora kuza kurangira n'ubundi intare zasarangwe zikomeje kubasunika gusa nanone. Yego. Biragaragara yuko urugamba rwo muri Rubero rugiye kuzakomera rushobora kuzamara indi minsi. Biragaragara kuko ngira ngo bishingiye ku buryo ibintu biri kugenda bitegurwa ukabona ku ruhande rw'uno mutwe ibyo ukomeje kugenda utegura ndetse unateganya. Urabona yuko atari ibintu byoroshye na gatoyi. Ntabwo byoroshye ubwo rero intare zasarambwe zikomeje gukosora bikomeye kandi zikomeje kwigiza inyuma igisirikare cya leta ndetse n'abafasha babo bose ariko abazarendo ubwo bakaba bakomeje ngo kwivumbura bikomeye cyane ku gisirikare cya leta bavuga ngo barimo barabateza ngo intare zasarambwe ngo ntabwo bari kurwana kinyamwuga kandi mu gihe ngo ubwo Cikowe ari gushaka kujya asubira inyuma noneho ngo akagaruka n'imbaraga urumva nk'ubu ejo mwumvishije ko yari asubiye inyuma yari agiye gutegereza indege za nako imodoka za SADC zagombaga kuzamuka nyine muri uru rugamba kugira ngo zize gufasha igisirikare cya leta. Baje rero baje ari benshi baje n'imodoka z'intambara ubwo urugamba ruracyakomeje muri make. Urugamba ruracyakomeje. Ngira ngo reka n'ubundi dufashe n'abakunzi bacu bahora bumva tuvuga intare zasarambwe cyangwa tuvuga uno mutwe. Nagira ngo mbaherezeho kukegeranyo ho gatoya mbabwire icyitwa ese intare zasarambwe cyangwa M23 ni iki muri rusange n'ubundi ku budasa bw'ikinyamakuru cyacu Kigali Lion News. Nta kibazo rwose gerageza kuko hari n'abantu baba badukurikiye bwa mbere wenda badafunda gukurikirana iby'aya makuru. Nabo bugomba kuba updatinga nyine ukabahereza byose gahunda ukuntu ziba zimeze muri bwa budasha bwawe nawe. Yego. Yes. Ni intare zasarambwe cyangwa se ubite abana bo mu gihugu cya Congo by'umwihariko abo muri Kivu y'Amajyaruguru ni abasore bamze agasuzuguru gakomeye cyane kakomeje kugenda gaterwa n'abanyepolitike ba kino gihugu by'umwihariko ababanjirije Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Bikomeje kugaragara yuko Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ari we muperezida ukomeye cyane ukomeje kugaragaza yuko ahagaze ku kinyoma gikomeye cyo gukomeza yibasira uburenganzira ndetse n'ubuzima bw'abaturage. Ariko twirengagije ho gatoya uno mugabo, ese intare zasarambwe ni iki? Intare zasarambwe abarwanyi bakomeje gutitiza igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC bagatitiza amahanga by'umwihariko icyitwa SADC. Tuzi yuko SADC ibihugu byinshi igerageza kujyamo ikarwana akenshi ikunze kubona insinzi. Tuzi ikitwa Wigner Group ndetse n'ikitwa Blackwater yaje gufasha igisirikare cya Congo FARDC, tutibagiwe n'abaturanyi b'igihugu cya Congo cyangwa se n'ibindi bihugu biri muri East Africa bitandukanye.
bikomeje kugenda bigaragara ku mpande nyinshi zitandukanye, byaba ari ibigaya ibyo igisirikare cya Congo FARDC ndetse n'igihugu cy'u Burundi gikomeje gushyigikira. Igisirikare cya Congo FARDC kikanaburiramo abasirikare benshi ku mirongo y'imbere ku rugamba. Intare zasarambwe zamaze kugaragaza imbaraga zidasanzwe, ngira ngo duhere ku itariki ya kane z'ukwezi kwa cyenda 2022. Ibi ni ibintu byakomeje kugenda bigaragara yuko byakomeje kugenda bihindura isura umunsi ku munsi. Intare zasarambwe zigenda zisuganya ku rwego rudasanzwe. Tukareba kandi no mu mwaka 2013 aho intare zasarambwe zatangije operasiyo karundura zo kugenda n'ubundi zisuganya mu buryo budasanzwe, kugira ngo zirebe yuko zakorera hamwe mu rwego rwo kugira ngo barebe yuko barwanya uwitwa Antoine Felix Tshisekedi Chilombo ndetse n'ubutegetsi bwe. Ibi byakubiwe hamwe mu bari basanzwe ari abasirikare b'igihugu cya Congo by'umwihariko FARDC, by'umwihariko abakomokaga mu bwoko bw'Abatutsi.